Sengiyumva Musa numuyobozi w'umudugudu wa Pera mu murenge wa Bugarama akari umudugudu wa hizi yindi mu mezi abanza y'umwaka w'ubwisungane mu kwivuza 2022-2023 aratubwira ibanga bakoresheje ngo batange indi midugudu yo muri aka karere. Twaciye mu baturage tubanza tubamobilize uburyo bwo bwikiza cya mitiweli, dusanga amasibo yacu umudugudu wacu ugizwe n'amasibo ane. Ane rero duhita dushyiramo amatsinda y'uburyo bwo kwizigama kugira ngo tuzabone mitiweli tuzayibonere ku gihe. Byarakunze rero abaturage barabyishimiye, bamaze kubyishimira banatanga n'imisanzu yabo. Imisanzu yabo twiha igihe, twiha n'igihe cyo gukora, twiha n'iminsi yo guteranya umusanzu, aho buri muturage wese twamumenyeshaga ko mu gihe cy'amezi twihaye ane atanu twamugeneraga icyo agomba gutanga buri cyumweru kugira ngo tuzagere ku ntego y'itariki twihaye kugira ngo tuzese umuhigo. Abaturage rero barabikunze, baranabyitabira kandi babigenza neza. Igihe cyo gutanga mitiweli twego turaterura, twabaye nk'abantu kubera ko twari twarabiganiriyeho, twabisoje neza, tubisozereza igihe kubera ko twari twarabiganiriye aho twese tubihuriyeho. Iyakaremye Jean Pierre n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe. Uyu murenge ni wo wahize indi muri aka karere mu gutanga ubwisungane mu kwivuza, aho amezi atandatu abanza yarangiye bamaze kugira hejuru y'100%. Aratubwira uko babigezeho. Twabigezeho kubera gufatanya n'abaturage, kuko mitiweli turabizi ko itangwa n'abaturage. Ukora ubukangurambaga, ukaganiriza umuturage akabyumva, yamaze kubyumva akumva uruhare rwe, akumva ibyiza bya mitiweli, arabikora kandi akabikora ku gihe. Ikindi ni ukorana n'abafatanyabikorwa. Turabizi tuba dufitemo abaturage bake badafite ubushobozi, iyo twegereye abafatanyabikorwa baradufasha, bakabafasha kubishyurira mitiweli. Ikindi ni ugukora nk'ikipe n'abakozi dukorana, kuva ku rwego rw'umurenge, kuva ku nama njyanama, kugera ku rwego rw'isibo. Inzego zose z'ubuyobozi ziri mu murenge iyo bafatanyije bakegera umuturage ku neza, birakunda no gukorana umurava, birumvikana n'iryo banga twakoresheje kugira ngo twese uyu muhigo. Muri mitiweli hari igihe abantu bakora bakarenga ijana. Birenga ijana kubera iki? Hari imibare tuba twaragendeyeho dutangira umwaka mu kwezi kwa karindwi. Noneho ba bantu bagenda bavuka, ba bana bagenda bavuka, bagenda biyongeraho, ariko ya mibare igasigara ari ya yindi. Abo bagenda rero biyongera muri sisiteme, niho nicyo gitumba hari igihe tuba dufite imibare irenze iyo twari twatangiye mu kwa karindwi. Birumvikana kuva mu kwa karindwi kugira mu kwa 12 harimo amezi atandatu, harimo abana bavutse, harimo abantu bashyashya basabye ibyiciro by'ubudehe. Niyo mpamvu twakoze turenze ijana, tugira ijana na rimwe n'ibice bine. Ubuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Set avuga ko bahembye abitwaye neza kugira ngo bihe imbaraga abantu bose babashe gutanga ubwisungane mu kwivuza ku rugero rushimishije. Iki gikorwa mu by'ukuri no kugira ngo tumotivating abantu babashe kugerayo hakiri kare, n'abandi bakiri inyuma nabo babashe kugira imbaraga zo kuba mu by'ukuri bagera ku ijana ku ijana. Bariya rero bahembwe ni abantu bitwaye neza muri aya mezi, babasha gutanga abandi kugera ku ijana ku ijana. Intekereza ko rero mu by'ukuri wari uwahembwe yishimye, ariko noneho n'utahembwe nawe yabonye ko bikeneye ko ashyiramo imbaraga kugira ngo umwaka uzarangire nawe byibuze ageze ku ijana ku ijana, cyangwa se kuri za 90 byibuze n'8. Kugeza ubu akarere ka Rusizi kari ku mwanya wa 11 mu bwisungane mu kwivuza. Ni mu gihe ugereranije na mbere, ikigero cyazamutseho 7.8, aho gafatwa nk'akarere ka 4 mu dufite umuvuduko wo kuzamuka tuva mu manota make bajya mu manota menshi. Ubuyobozi bukaba bwifuza kwesa umuhigo wo kuba ba mbere mu gihugu. Twaciye mu baturage tubanza tubamobilize uburyo bwo bwikiza cya mitiweli, dusanga amasibo yacu umudugudu wacu ugizwe n'amasibo ane. Ane rero duhita dushyiramo amatsinda y'uburyo bwo kwizigama kugira ngo tuzabone mitiweli tuzayibonere ku gihe. Byarakunze rero abaturage barabyishimiye, bamaze kubyishimira banatanga n'imisanzu yabo. Imisanzu yabo twiha igihe, twiha n'igihe cyo gukora, twiha n'iminsi yo guteranya uwo musanzu, aho buri muturage wese twamumenyeshaga ko mu gihe cy'amezi
twihaye ane atanu twamugeneraga icyo agomba gutanga buri cyumweru kugira ngo tuzagere ku ntego y'itariki twihaye zo kugira ngo tuzabe tuzese umuhigo. Abaturage rero barabikunze baranabyitabira kandi babigenza neza. Igihe cyo gutanga mituweli twego turaterura twabaye nk'abantu kubera ko twari twarabiganiriyeho kwabisoje neza tubisozereza igihe kubera ko twari twarabiganiriye aho twese tubihuriyeho. Iyakaremye Jean Pierre n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe. Uyu murenge niwe wahize indi muri aka karere mu gutanga ubwisungane mu kwivuza, aho amezi atandatu abanza yarangiye bamaze kugira hejuru y'ijana ku ijana. Aratubwira uko babigezeho. Twabigezeho kubera gufatanya n'abaturage, kuko mitiweli turabizi ko itangwa n'abaturage. Ukora ubukangurambaga ukaganiriza umuturage akabyumva, yamaze kubyumva akumva uruhare rwe, akumva ibyiza bya mitiweli, arabikora kandi akabikora ku gihe. Ikindi ni ukorana n'abafatanyabikorwa. Turabizi tuba dufitemo abaturage bake badafite ubushobozi, iyo twegereye abafatanyabikorwa baradufasha bakabafasha kubishyurira mitiweli. Ikindi ni ugukora nk'ikipe n'abakozi dukorana kuva ku rwego rw'umurenge, kuva ku nama njyanama kugera ku rwego rw'isibo. Inzego zose z'ubuyobozi ziri mu murenge iyo bafatanyije bakagera umuturage ku neza birakunda, no gukorana umurava birumvikana n'iryo banga twakoresheje kugira ngo twese uyu muhigo. Muri mitiweli hari igihe abantu bakora bakarenga ijana. Birenga ijana kubera iki? Hari imibare tuba twaragendeyeho dutangira umwaka mu kwezi kwa karindwi. Noneho ba bantu bagenda bavuka, ba bana bagenda bavuka, bagenda biyongeraho, ariko ya mibare igasigara ari ya yindi. Abo bagenda biyongera muri sisiteme niho nicyo gitumba hari igihe tuba dufite imibare irenze iyo twari twatangiye mu kwa karindwi. Birumvikana kuva mu kwa karindwi kugera mu kwa cumi n'abiri harimo amezi atandatu, harimo abana bavutse, harimo abantu bashyashya basabye ibyiciro by'ubudehe. Niyo mpamvu twakoze turenze ijana, tugira ijana na rimwe n'ibice bine. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Set avuga ko bahembye abitwaye neza kugira ngo bihe imbaraga abantu bose babashe gutanga ubwisungane mu kwivuza ku rugero rushimishije. Iki gikorwa mu by'ukuri no kugira ngo tumotivating abantu babashe kugerayo hakiri kare, n'abandi bakiri inyuma nabo babashe kugira imbaraga zo kuba mu by'ukuri bagera ku ijana ku ijana. Bariya rero bahembwe ni abantu bitwaye neza muri aya mezi babasha gutanga abandi kugera ku ijana ku ijana. Ntekereza ko rero mu by'ukuri wari uwahembwe yishimye, ariko noneho n'utahembwe nawe yabonye ko bikeneye ko ashyiramo imbaraga kugira ngo umwaka uzarangire nawe byibuze ageze ku ijana ku ijana cyangwa se kuri za 90 byibuze n'umunani. Kugeza ubu akarere ka Rusizi kari ku mwanya wa 11 mu bwisungane mu kwivuza. Ni mu gihe ugereranije na mbere ikigero cyazamutseho 7.8, aho gafatwa nk'akarere ka 4 mu dufite umuvuduko wo kuzamuka tuva mu manota make bajya mu manota menshi. Ubuyobozi bukabwifuza kwesa umuhigo wo kuba ba mbere mu gihugu. Twaciye mu baturage tubanza tubamobiliza uburyo bw'ikiza cya mituweli, dusanga amasibo yacu, umudugudu wacu ugizwe n'amasibo ane. Ane rero duhita dushyiramo amatsinda y'uburyo bwo kwizigama kugira ngo tuzabone mituweli, tuzayibonere ku gihe. Byarakunze rero abaturage barabyishimiye, bamaze kubyishimira banatanga n'imisanzu yabo. Imisanzu yabo twiha igihe, twiha n'igihe cyo gukora, twiha n'iminsi yo guteranya uwo musanzu, aho buri muturage wese twamumenyeshaga ko mu gihe cy'amezi twihaye ane atanu twamugeneraga icyo agomba gutanga buri cyumweru kugira ngo tuzagere ku ntego y'itariki twihaye zo kugira ngo tuzabe tuzese umuhigo. Abaturage rero barabikunze baranabyitabira kandi babigenza neza. Igihe cyo gutanga mituweli twego turaterura twabaye nk'abantu kubera ko twari twarabiganiriyeho twabisoje neza, tubisozereza igihe kubera ko twari twarabiganiriye aho twese tubihuriyeho. Iyakaremye Jean Pierre n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe. Uyu murenge niwe wahize indi muri aka karere mu gutanga ubwisungane mu kwivuza, aho amezi atandatu abanza yarangiye bamaze kugira hejuru y'ijana ku ijana. Aratubwira uko babigezeho. Twabigezeho kubera gufatanya n'abaturage, kuko mitiweli turabizi ko itangwa n'abaturage. Ukora ubukangurambaga ukaganiriza umuturage akabyumva, yamaze kubyumva
akumva uruhare rwe, akumva ibyiza bya mitiwere, arabikora kandi akabikora ku gihe. Ikindi ni ukorana n'abafatanyabikorwa, turabizi tuba dufitemo abaturage bake badafite ubushobozi, iyo twegera abafatanyabikorwa baradufasha bakabafasha kubishyurira mitiwere. Ikindi ni ugukora nk'ikipe n'abakozi dukorana kuva ku rwego rw'umurenge, kuva ku nama njyanama kugera ku rwego rw'isibo. Inzego zose z'ubuyobozi ziri mu murenge iyo bafatanyije bakagera umuturage ku neza, birakunda no gukorana umurava, birumvikana n'iryo banga twakoresheje kugira ngo twese uyu muhigo. Muri mitiwere hari igihe abantu bakora bakarenga ijana. Birenga ijana kubera iki? Hari imibare tuba twaragendeyeho dutangira umwaka mu kwezi kwa karindwi. Noneho ba bantu bagenda bavuka, ba bana bagenda bavuka, bagenda biyongeraho, ariko ya mibare igasigara ari ya yindi. Abo bagenda rero biyongera muri sisteme, niho nicyo gitumba hari igihe tuba dufite imibare irenze iyo twari twatangiye mu kwa karindwi. Birumvikana kuva mu kwa karindwi kugira mu kwa cumi n'abiri, harimo amezi atandatu, harimo abana bavutse, harimo abantu bashyashya basabye ibyiciro by'ubudehe. Niyo mpamvu twakoze turenze ijana, tugira ijana na rimwe n'ibice bine. Ubuyobozi bw'Akarere ka Rusizi, Dr. Kibirigani Set, avuga ko bahembye abitwaye neza kugira ngo bihe imbaraga abantu bose babashe gutanga ubwisungane mu kwivuza ku rugero rushimishije. Iki gikorwa mu by'ukuri ni ukugira ngo tumotivatinge abantu babashe kugerayo hakiri kare, n'abandi bakiri inyuma nabo babashe kugira imbaraga zo kuba mu by'ukuri bagera ku ijana ku ijana. Bariya rero bahembwe ni abantu bitwaye neza muri aya mezi, babasha gutanga abandi kugera ku ijana ku ijana. Ntekereza ko rero mu by'ukuri wari uwahembwe yishimye, ariko noneho n'utahembwe nawe yabonye ko bikeneye ko ashyiramo imbaraga kugira ngo umwaka uzarangire nawe byibuze ageze ku ijana ku ijana, cyangwa se kuri za 90 byibuze n'umunani. Kugeza ubu Akarere ka Rusizi kari ku mwanya wa 11 mu bwisungane mu kwivuza. Ni mu gihe ugereranije na mbere, ikigero cyazamutseho 7.8, aho gafatwa nk'akarere ka 4 mu dufite umuvuduko wo kuzamuka tuva mu manota make bajya mu manota menshi. Ubuyobozi ukabwifuza kwesa umuhigo wo kuba ba mbere mu gihugu. Baradufasha bakabafasha kubishyurira mitiwere. Ikindi ni ugukora nk'ikipe n'abakozi dukorana kuva ku rwego rw'umurenge, kuva ku nama njyanama kugera ku rwego rw'isibo. Inzego zose z'ubuyobozi ziri mu murenge iyo bafatanyije bakagera umuturage ku neza, birakunda no gukorana umurava, birumvikana n'iryo banga twakoresheje kugira ngo twese uyu muhigo. Muri mitiwere hari igihe abantu bakora bakarenga ijana. Birenga ijana kubera iki? Hari imibare tuba twaragendeyeho dutangira umwaka mu kwezi kwa karindwi. Noneho ba bantu bagenda bavuka, ba bana bagenda bavuka, bagenda biyongeraho, ariko ya mibare igasigara ari ya yindi. Abo bagenda rero biyongera muri sisteme, niho nicyo gitumba hari igihe tuba dufite imibare irenze iyo twari twatangiye mu kwa karindwi. Birumvikana kuva mu kwa karindwi kugira mu kwa cumi n'abiri, harimo amezi atandatu, harimo abana bavutse, harimo abantu bashyashya basabye ibyiciro by'ubudehe. Niyo mpamvu twakoze turenze ijana, tugira ijana na rimwe n'ibice bine. Ubuyobozi bw'Akarere ka Rusizi, Dr. Kibirigani Set, avuga ko bahembye abitwaye neza kugira ngo bihe imbaraga abantu bose babashe gutanga ubwisungane mu kwivuza ku rugero rushimishije. Iki gikorwa mu by'ukuri ni ukugira ngo tumotivatinge abantu babashe kugerayo hakiri kare, n'abandi bakiri inyuma nabo babashe kugira imbaraga zo kuba mu by'ukuri bagera ku ijana ku ijana. Bariya rero bahembwe ni abantu bitwaye neza muri aya mezi, babasha gutanga abandi kugera ku ijana ku ijana. Ntekereza ko rero mu by'ukuri wari uwahembwe yishimye, ariko noneho n'utahembwe nawe yabonye ko bikeneye ko ashyiramo imbaraga kugira ngo umwaka uzarangire nawe byibuze ageze ku ijana ku ijana, cyangwa se kuri za 90 byibuze n'umunani. Kugeza ubu Akarere ka Rusizi kari ku mwanya wa 11 mu bwisungane mu kwivuza. Ni mu gihe ugereranije na mbere, ikigero cyazamutseho 7.8, aho gafatwa nk'akarere ka 4 mu dufite umuvuduko wo kuzamuka tuva mu manota make bajya mu manota menshi. Ubuyobozi ukabwifuza kwesa umuhigo wo kuba ba mbere mu gihugu. Naomi Irakoze Mugaragu, Yongwe TV, Irusizi.